Mwiriwe abakunzi ba Fofo TV Show, aho bukeye mwaramutse, aho bwije mwiriwe. Nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye gutega igitenge. Biba byiza yuko usa nk'ukosha umusatsi wawe, sibyo? Ngikubiyemo amashimwe yanjye yose, haleluya. Numva ndi gufashwa n'iyo ndirimbo ngo ngutuye iyi ndirimbo, uyakire, ikubiyemo amashimwe yanjye yose. Guys, iyo ndirimbo yari iri kumfasha, biba byiza ko nkaririmbaho. Ngo ngutuye iyi ndirimbo ngo uyakire, ngikubiyemo amashimwe yanjye yose. Si wowe nta mashimwe ufite, ntabyo Imana yagukoreye. Imana ishimwe ko hari ibyo yadukoreye. Ngiye gufata iki gitenge uku nguku kimeze, guys, noneho ndangiza nkifate mfundikire hano inyuma. Urapfundika ugakomeza. Nari mpeze umwuka. Warangiza ugahita ugitandukanya. Warangiza ukakizana hano iki, kuko mwabonye ko nabigenje. Iki n'aha moderi yoroshye idatwara n'umwanya munini, sibyo? Ugapfundika. Hari abamama badakunda ibintu bijwamaraye, sibyo? Iyi ntego nawe yakubera intego nziza. Amashu y'umweru nkatubese gakomere. Babyeyi munkurikiranye, murabona iyi ntego igoye? Nze mbereke n'inyuma, urebe umbwire ino ntego ukuntu uyibonye. Urabona ni ya ntego nziza, yaba umumama ukuze, yaba umumama ukiri mutoya, ushobora kuyitega ukabona ko uberewe pe, sibyo? Ushobora kuyitega iyi ntego, wayitega na moto ukagenda, sibyo? Wayitega ukagenda kuri moto, ugakuramo kasike, intego yawe idapfuye, ukuramo uhita wikomereza, atari za zindi zihagaze. Rero ndagushimiye wowe wakurikiranye Fofo TV Show, Imana iguha umugisha. Nsaba nawe utarakora subscribe, kora subscribe, ukoreshe like na comment kugira ngo tuzajye tubana mu biganiro by'ubwenge bibera hano kuri Fofo TV Show. Ndabakunda rero abantu mwandika comment, muri abantu b'ingenzi, abantu mumpamagara, muri abantu b'ingenzi, muri ab'agaciro, murakora cyane. Kuba mbafite ndabinezerewe. Mbahorane inshuti zanjye. Wowe ureba videwo ukayirangiza ngo uhorane, Mana we, ndabakunda. Ntimwakumva urukundo mbakunda. Abantu munkurikirana, mba ndi kubareba nkabibwira rwose, ndeba mu ma comment. Imana ibaha umugisha, mbahorane, ndabakunda, mugire umunsi mwiza, bye.